Sha maze wapi, ni ukuri kw'Imana, bwari ubwa mbere nari ngiye kubikora. Njyewe twaragiye nyine, twari duhagaze mu ishyamba, noneho turi kuganira kubera yuko niho twakundaga kuganirira. Nari naragize ubwoba bwo kujya iwabo. Noneho ejo bundi turi mu ishyamba turi kuganira, umutipe nyine aratangira anza inyuma. Urumva, yagiye inyuma y'umugongo, noneho akajya anganiriza, ambwira ibindi bintu bitanerekeranye n'ibintu by'imibonano. Ariko mve ngo yatangiye kubimbwira, akajya agenda akoza akarimi nyine. Hari ukuntu umuntu agukozaho akarimi bene hano gutya ku ijosi, hafi y'ugutwi, urumva? Noneho yagenda akagukozaho gutyo, kumva ni byiza. Noneho njye yagiye akankozaho, numva ibintu bitangiye guhinduka. Yari abizi ko nkiri isugi, nawe yari abizi. Cyakoze igihe kinini nyine twabaga turi kumwe ari nka nijoro, turi ahantu hatabona. Cyakoze nyine yajyaga antera udutoki tu, tukaba twicaye nk'ahantu, Mana, akanshyukwisha, namara gushyukwa agatangira akanshyiramo udutoki nyine, akantera finger. Ariko ntabwo nyine yagiraga cyane tu, ariko intoki zo sha nari nzimenyereye, ariko ntinyimba shaho. Noneho kubera yuko wa mukobwa inshuti yanjye yari yarambwiye ngo bamusugiura, yarababaye, nari mfite ubwoba. Noneho umutipe duhagarara mu ishyamba turi kuganira, agenda nyine ankozaho ururimi gutyo hafi y'ugutwi. Umva man, buri kubikora, ngenda nzana urumeza, nzana urumeza, nkumva nyine utuntu turi kunzamuka mu mubiri. Noneho hari ukuntu yaturutse inyuma arampobera, akajya ambwira gusa ngo: "Ndagukunda, ndagukunda cyane." Nuko noneho yabimbwira man, akajya abivuga ameze nk'umuntu uri kongorera. Mwana we, nkumva ndi gushyukwa byataye. Noneho icyakurikiyeho, yarageze nyine andi inyuma, akajya agenda ankozaho imboro ye, akajya ankozaho imboro ye, ayinkozaho, ayinkozaho inyuma ku kibuno, nkabyumva ariko nkaceceka nyine, simbigire ibintu bya hatari. Aguma kuyinkozaho, umva inkoko zanjye ziragenda zirahagarara kubera gushyukwa. Noneho zimaze guhagarara, amaze kubyumva ko nashyutswe, yahise noneho atangira gukarisa utumoko, atangira kugenda adukoraho nyine aho nakora ku mutwe w'ibere, kariya kamoko nyine. Hari ukuntu gafata mu ntoki ebyiri, ugasa nk'ugakiniraho nyine. Noneho yabikora, nkumva twa tuntu turi gutera mu gituba nyine kubera gushyukwa, numva gitangiye gutera we, numva gitangiye gutera, kiratera, kiratera, nakomeza gukarisa inkoko. Noneho ibere riragenda rirakomera, umva inkoko iragenda irakomera, irakomera, ariko mfite ubwoba, mfite ubwoba, ndi kuvuga uti: "So noneho ndamucika." Urumva, noneho ubwo ikintu cyabaye nyuma y'ibyo, yabonye nyine ko natangiye gushyukwa, ubundi arambwira: "Ushashije ngo uretse nkakora ku gituba cyanjye nkumva uko kimeze." Ndamubwira uti: "Nta kibazo, gikoreho." Ubwo n'undi yari asanzwe agikoraho, ari kuntera finger, arangije anyuza nyine akaboko imbere mu ijipo, ashyira mu ikariso, ubundi atangira gukora nyine mu gituba, ariko ahera ari kuri rugongo. Noneho akarisa rugongo, arayikarisa, ubundi iragenda irabyimba kuko. Arangije atangira kumbwira mushajane ngo se ngo nkubumbura amaguru ho gatoya, ngo ndetse nyine nkutandaraza kugira ngo abone uko akora hasi no mu mwenge. Urumva, mva ndangije ndatandaraza, ndatandaza, nawe atangira kugikoramo. Umva cyashyutswe cyoroshye byatari, atangira kugikoramo, akajya azungurizamo urutoki, aho bikajya bivuga ukuntu mu bisoreza bikaba bigasakuza. Mva arutsungurizamo, ubundi biravuga, rukuyemo umuntu, umva rwuzuyeho ururenda rwinshi byatari. Arangije arongera arabyihorera, noneho arongera arampobera, ahubwo ampobera nyine aturutse inyuma mu mugongo, ariko kumpobera imbeho yari yahagaze byatari. Urumva yahagaze byatari, noneho kubera guhagarara akajya asa nk'aho ari kuyinjomba nyine, ayinkoza ku matako, ku mabuno. Umva akajya ayibyiga nyine, asa nk'uri gucumita, acumita ku mabuno, acumita ku mabuno. Noneho hari ukuntu yabaga umva yayiringanije neza no hagati y'amabuno. Nkumva atangiye kugenda yikozamo, atangira kugenda yikoza hagati y'amabuno, agenda yikoza hagati y'amabuno, yikozamo. Noneho mva arakomeza, arakomeza, noneho ndashyukwa neza neza. Ya kariso nari nambaye yose iratoha, numva harashyushye, nkajya numva icyama amazi, nkapfa kogamo basi, bya ubushyuhe burimo bwagabanuka. Noneho umutipe ikintu yakoze, yarambwira ati: "Chérie, wambabariye ukampa?" Ndamubwira uti: "Shade, ntabwo nabikora, urabizi ndacyari isugi, mfite ubwoba." Arangije arambwira ngo ntabwo ndi bukubaze, ngo ariko ntugire ikibazo, urumva. Ndavuga uti: "Si mubyemere." Noneho jama yaragiye afungura lisani, asohoramo imboro ye. Amaze kuyisohora anzamura ijipo. Amaze kunzamura ijipo, sasa atangira kujya ankozaho imboro we, akajya yinkozaho, yinkozaho, yinkozaho ku mabuno, yanyihoreye. Ahubwo noneho agahita ampobera, akamfatira imbere, akifatira utunyonyo. Noneho ndashyukwa, numva ngiye gupfa. Akomeza kumbwira ngo: "Chérie," ngo "ni ukuri," ngo "ntabwo ndakubabaza." Noneho wanjye nyine nari mfite ubwoba pe, ariko navuga utundi wa mugani, ibintu baherekera bavuga ngo biraryoha, uwabigerageza basi nubwo ndi bubabare nkapfa kugerageza, urumva. Umutipe arambwira ati: "Chérie we, ntugire ikibazo, sindakubabaza, muri mbona uri kubabara ndahita nyikuramo." Arangije amanurira ikariso nyine, urumva ntabwo yigeze ankuramo ijipo, twari turi ahantu nyine mu gashyamba. Amanura ikariso, amaze kumanura ikariso, noneho afata, kuko yarandi inyuma, afata ya mboro ye atangira kuyishyiramo, ariko ntiyahita igeramo nyine kuko nari ndi kuyifunga mfite ubwoba. Ahubwo noneho arayifata, arambwira ngo ni nuname. Urumva ndunama, ndahina nyine, mfata ku kantu k'agati kari kandi imbere, ubundi ndahina. Ubundi jama akajya numva ari gutazura, atazura ashaka umwenge. Ngiye kumva numva yikojejeho, urumva. Ndavuga uti: "Chérie, ndakwinginze." Arambwira ati: "Ntugire ikibazo, sindakubabaza." Noneho nimba yari abizi, kuko yari amaze igihe kinini antera finger, ntera intoki, andongoza intoki, arangije tangira arayifata nyine, numva atangiye kuyisosekamo, ariko numva ni nini, numva nyine ntangiye kugira ubwoba. Arangije aratangira yishyiramo gake gake gake, mba ashyiramo umutwe asohoramo, ashyiramo umutwe asohoramo, kuko yari yabwiye ko atari bumbabaze. Arakomeza ashyiramo umutwe, noneho nkajya ngira ubwoba, nkavuga: "Chérie, sumbabaze." Ukuntu cyambwiraga, kikambwira kwiga: "Chérie," ngakomeza gutaka gutyo, nka numva ari byiza. Ndakibwira kuvuga ngo sumbabaze, ngo yiga ngo gutyo uri kubivuga. Noneho nanjye ndakomeza nyine, ndabikibwira: "Chérie, sumbabaze, sumbabaze." Mva kikabikunda. Noneho arangije nyine atangira kuyishyiramo, noneho numva ari kurenza umutwe ikajyamo noneho yose. Mwana we, numva itangiye kujyamo, numva nyine ni uruntu runini ruri kunyinjiramo, ariko sha ntabwo yigeze ambabaza. Numva nari nashyutswe byatari. Atangira kugenda ayishyiramo, numva biraryoshye, urumva, ariko hari ahantu yasaye nk'ucumitamo iwimva, numva ndababaye byatari, ndasimbuka ngo hakurya. Ahubwo uti: "Chérie, mbabarira, byari bincitse, ni ukuri sindongera." Ariko bitewe n'ukuntu nari numvishe ari byiza, ndongera ndagaruka. Arongera nyine aratangira arasikwera, arongera aracumita, ariko noneho atangira kubikora gahoro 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 gahoro. Umva, ninkubwiza ukuri ko nta maraso nigeze nzana, urabyemera? Ni ukuri kw'Imana, nta maraso nigeze nzana. Man, nararyohewe, ndaryoherwa. Noneho arangije atangira kurongora cyane, atangira kurongora cyane. Ahubwo ibyabaye, numva yatangiye abonye ko nta kibazo ngize, nangiye kuyimenyera, atangira kurongora cyane. Noneho ayishyiramo yose, ayishyiramo yose, nta kintu yikanga. Ariko sha nari ndushye umugongo, ndambwira uti: "Sha chérie, ndarusirika, dushaka ukundi kuntu tubikora." Noneho arambwira ati nicare hirya, hari ahantu hasaga nkaho hameze nk'aho ari agakingo, aba ariho nyine ansasiraho akenda, ndicara. Noneho nzi sasa aturutse imbere, urumva mpindukiye ndebye muri ukuntu isamani yuzuyeho ururenda yose iri kuyaga, numva iri kuyaga wagira ngo bayikuye nko mu mavuta. Mana we, ndavuga uti mbega umushyukwe! Noneho ndicara, ndatandaraza. Noneho tipe araza nyine, azana utuganza, afata igitoki nyine, arabanza aragitazura, afata imishino, akaboko kamwe gafata umushino umwe n'akandi gafata umushino umwe. Arangije aratazura, amaze gutazura areba mo imbere, manirimo arimo kundungurukamo. Nkarebamo imbere yambwiye kumva ko ntabwo nari nzi ko ngo ubu bwiza nzabubona. Igisubizo nizikanyica. Arangije ahita azana ya mboro y'inoni. Imana ihagaze nk'igiti, arayizana, ahita ayicomeka kandi hagati agifashe ya mishino. Noneho atangira gucomeka ayifashe. Ntabwo si nabyo rero bibaho. Umva, ayifashe mu ntoki, noneho akajya ashyiramo, akongera agakuramo yose akayisohora. Urumva, akongera agasubizamo, akongera agakuramo yose akayisohora. Noneho ageze aho arekura ya myeyo. Ayirekuye, ahita asa nk'usohoye noneho imboro ye, atangira gusa nk'unkirigita nyine, akirigita imishino. Mani, nashatse kwinyarira. Ndamubwira ati: "Chéri, wambabariye nkanyara?" Nawe utereka mbanze nyare. None akajya ambwira ngo oya, ngo oya, ngo we ngo unyare nta kibazo. Nkavuga: "Oya, gusa uragira ngo ninyarire koko? Reka nyare, ubundi ngaruke tubikore." Umva, noneho ayikuramo, aravuga ngo agenda unyare. Ayikuramo, mpita nsutama. Mba nimbaga nenda kwinyarira, ndasutama sha. Nsutamye, uzi ko zanze kuza? Ni ukuri ko Imana, inkari zanze kuza. Ndasutama, Aranseka, aranseka, arambwira ati: "Nari nabikubwiye ngo nyare, ngo ndi kubigukorera, ngo urabyanga, ngo none reba ngayo, ngo ni amazi, ngo ntabwo yapfa kuza, ngo kereka basi ngo ukirigise aho ngaho." Ndaseka, ndamworera, ndavuga ati: "Nyine ngo natinze." Bisubirayo, ndongera ndicara. Noneho ndongera ndicara nyine, arongera aragaruka. Mani, yarambwira ati: "Urane wambeshye, ntabwo wisugi." Ndamubwira uti: "Mani, izina ry'Imana, niwe muhungu wa mbere nzikoreye, nibwo bwa mbere mbora nyinjiyemo hamwe, ariko intoki naraziriye." Ahita ambwira ngo kubasanga ariyo mpamvu tugize ubabara cyane. Urumva, maze kwicara, umva, arongera ayishyiramo. Noneho ayishyiramo yose. Umva, abikora gake gake neza shaho, ndabikunda. Ariko yarancungaga, akagira gake gake, najya kumva nkahita acumise cyane, acumise cyane. Noneho hari ukuntu yabikoze, ayisohoramo, ayisohoyemo arongera ayishyira ahandi ku hagati y'imishino nyine. Umva, arangira igita, arangira igita, arangira igita. Noneho numva nenda kwinyarira, ndamwinginga, ndamubwira: "Reka mpite njya hasi vuba vuba, mfatirane imiti nyara." Arambwira ati: "Noneho ntabwo mbyemera, ndebe." Yarakomeje, arakomeza, arakomeza, ahita ambwira ngo ni amazi wengere kure. Ndavuga niyo amavangingo numva bavuga ngo yumva ntabwo nari mbizi. Noneho ikintu cyanyemeje ko ari byo ni ukuntu yabaga biretse, najya hasi ngiye kunyara zikanga. Noneho arangije, arongera arankirigita, arankirigita, arankirigita mo hari hagati. Mani, nagiye kubona mbona inkari ziraje, ndinyarira, ziramupiririzaho, umva, nyinshi. Noneho arangije, abonye zije, ahita arakubita cyane imishino, arayikubita cyane, arayikubita cyane, aho bijya byaza byinshi. Mani, ntabwo namenye uko biri kugenda biraza byinshi, byinshi, byinshi. Ndavuga uti: "Mbega ibintu!" Noneho ubwo yarabikomeje, arabikomeza, arakomeza. Arangije arekera sasa gukubita imishino, ahubwo azamura imboro ye, ayikoza kuri rugongo. Ubona hari ukuntu uzunguza rugongo uri gukuraho imboro, nk'umuntu nyine uri kuyitonora tu. Niko yabigenje, akubaho nk'umuntu uri kuyihata. Mana, akubaho imboro, cyari cyoroshye, ntabwo nababaraga. Ayikubaho, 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 ayikubaho. N'igitoki mbona gitangiye kubyimba neza, numva gitangiye kubyimba, gisa nk'igihugu kimwe kiraturumbuka. Numva sinzi ukuntu mbaye, numva ibintu byose birahindutse, numva meze nk'umuntu ugiye gupfa, ngira ubwoba. Mana, arakomeza, arakomeza, noneho ntangira guhumeka nabi, numva n'igihunga cyinshi. Ngiye kumva numva ndagagaye neza neza, numva ibintu biramfashe, umuriro uramfashe. Ndamufata, ndamunusha, ndamukanda, ndasakuza. Arangije arambaza uti: "Ni ubwa mbere urangije?" Ndamubwira uti: "Ni ubwa mbere." Uti: "Byari bimeze bite?" Ndamubwira uti: "Nta n'ikintu cyiza nkacyo." Mani, yaransweye uburyo niyo mbitekereje mpita. Mani, mbega uriya musore ni umwana mwiza! Uzi umuntu aguswera bwa mbere ntakubabaze, akanakuryohereza, n'uwo mutari no ku buriri, muri mu ishyamba? Yaranswe, ndavuga uti: "Niwe musore wa mbere ku isi kabisa." Umva, kugeza na n'ubu nta n'undi muhungu ndaryamana nawe. Ariko noze kere ahora ambwira ati nzagerageze ngo njye ku undi muntu numva itandukaniro. Buriya ngo umuntu umwe ngo ntabwo wamenya ngo karenze, ngo kereka iyo uhuye n'abandi. Ariko nyine ntabwo biranzamo. Numva gutika, nkomeze nifate, nkomeze ndyamane n'uyu nguyu, ndebe bizandinda kujarajara. Ariko sha, yarambwiye ati: "Wa mukobwa we, uraryoshye, muri muciye inyuma azagira ati." Umva, ubwo rero uwo munsi yararangiye nyine, nawe ararangiza. Arangije cyo arangiza nabi shahu. Umva, aracumita man. Noneho sasa tubirangije, yaracumise, aracumita, aracumita, aracumita n'imbaraga nyinshi. Ye kwambara intanga ziraje, ariko ahita akuramo, azimena hanze. Umva, azimena hejuru ku gituba, zimenaho zitangiye gushoka, zitaragera hasi ahita ampanagura. Arangije arambwira, utinze kumenyamo, ndabizi ushobora gusama kandi ukiri mutoya, bikawugira bikaduteza ibibazo. Noneho ahubwo ibyabaye twarangije kubikora, nambara suve, nteye intambwe ya mbere numva ndapfuye, mu nda harandiye. Nteye intambwe ya kabiri, numva mu nda harandiye. Ntangira kumva mu nda hano yo hasi, ahantu imboro yakubitaga nyine imana, numva hatangiye ari kundya, ari kundya. Arambwira iti: "Ihangane, birahita bishira, nuko ari ubwa mbere wari ubikoze, ariko bihita bishira." Ejo mva nagiye biyiriye nyine, ameze nk'umuntu wunamye, ariko bwakeye ameze neza. Ariko sha mukumbuye, mbega umusore! Mva neza, waransugiwe rwose.